Hashize igihe gito leta ifashe ingamba zo guha agaciro ibikorerwa mu Rwanda aho gukomeza kubirutisha ibyo hanze. Mu cyaje kwisonga ni imyenda izwi nka caguwa benshi bakunze kuvuga ko idahenze. Kugeza ubu abacuruza cyangwa bahoze bacuruza iyo myenda ntibaranyurwa n'iki cyemezo ubu bavuga ko iyi myambaro yahagaritswe. Ndetse ku bwabo bakaba bataranabona ku buryo bifuza imyenda ikorerwa mu Rwanda ngo bakomeze bambare ndetse banambike n'ababagurira. Ako bahagarikiye isoko rya caguwa udusigaye twibereye muri mangazi. N'ubu n'iki gihe wasangaga ibaro ryafunguye n'ubu ngo ibaro rikirimo. Ariko ubu ngubu ibaro ryagiye nta kigenda. Mu nyungu z'imiryango dutunze n'inyungu z'abatuganaga baje kugura ibyo ducuruza, twasabira abaguzi bambaraga inkweto za caguwa ko babadohorera nabo bakagaruka bakongera bakambara ibyo bamenyereye, cyane natwe tukongera tugakora nk'uko bisanzwe. Ntago bakagombye guhita baca caguwa n'izo nganda, nta nganda turabona. Ministeri y'ubucuruzi, inganda n'ibikorwa by'umuryango w'Afurika y'Iburasirazuba MINEACOM ivuga ko abantu bakwiriye kumva ko caguwa itaciwe kuko ngo iracyemeye gucuruzwa ku masoko yo mu Rwanda. Icyakozwe ngo ni ukuyizamurira imisoro koko mu kuyinjiza mu gihugu hagamijwe guha agaciro imyambaro ikorerwa mu Rwanda, ndetse ngo binashobotse iyi caguwa yazivana ku isoko ari ntawe babujije kuyicuruza nk'uko François Kanimba uyobora MINEACOM abisobanura. Rwose caguwa imisoro yarazamutse ariko ntabwo twaciye caguwa. Ibyo nabyo mujye mubimenya mu byandike kuko abantu bazi yuko twaciye caguwa. Programu twafashe ni ukugenda twongera imisoro kuri caguwa, imyenda ikorerwa mu Rwanda n'abanyarwanda ikagenda yinjira ku isoko, kugeza aho rwose ntekereza yuko bitanabaye ngombwa yuko muri guverinoma tujya hariya ku isoko tukaba ngo kuvunga ubu nta muntu uzongera gutumiza caguwa hanze. Caguwa ishobora kwikura ku isoko utagombye gukora iyo statement. Ubu twafashe icyemezo cy'uko ikintu cyose cyitwa umusoro wajya gucibwa ibikoresho abantu bafite inganda zikora imyenda bakeneye. Ubu imisoro irimo kuvaho kugira ngo bashobore kuba bakora imyenda mu by'ukuri ihendutse, kuko nicyo kibazo kizatugora. Kukuba abacuruzi bavuga ko batari kubona ku masoko imyenda ikorerwa mu Rwanda, iyi ministeri ivuga ko gushyiraho inganda zihagije atari ikintu gihita kirangira vuba, ariko ngo hari byinshi bimaze gukorwa ku buryo mu gihe cya vuba iyi myambaro izaba iboneka ku buryo buhagije ndetse abantu bakanabona akazi. Inganda nshya, burya gushyiraho inganda nshya prosesi bandenda, ariko barahari, hari n'abatangiye kubaka, hari abandi tukiganira nabo kugira ngo batangire. Ku buryo yewe ntabwo nshidikanya yuko mu gihe cy'imyaka itatu tuzaba tugeze ahantu heza mu byerekeye inganda zikora imyenda zikadukemurira bimwe mu bibazo bikomeye mu by'ukuri twari tugamije dushyiraho iyi politiki. MINEACOM ivuga ko ubusanzwe mu Rwanda haba abatayeri badoda imyenda, ariko benshi ngo bakora mu buryo bwa gakondo. Mu turere ngo hari gushyirwaho amahuriro akomeye y'abo batayeri ngo bazahuzwa n'abafite ubumenyi buhagije mu gukora imyenda, bagahugurwa bakanahabwa ibikoresho maze bagafasha mu gukwirakwiza imyenda iyi ministeri ivuga ko yiteze mu gihe cya vuba iturutse mu nganda zo mu Rwanda. Fulgence Kizuera, Royal TV.